Ya bimeze bite nje mwumva ndi Oliver Regra nje ugutegura ndetse nkana kugezaho. Nkuko mubizi rero buri munsi bari daily content no munsi icyo turibuze ko twaganiraho ni ibintu bijyanye na backup. Agwa kunda ubufite ikintu nyine wabika ibintu kuri internet cyangwa se kuri murandasi. Ndiyo turibuze ko twaganiraho no munsi. Ben abantu menshi cyane hari ba nyine iyo bigeze ku bintu bijyanye no kubika ibintu kuri murandasi kuri internet bakoresha uburyo bwa Gmail guko nyine just babika ibintu byabo ariko akenshi cyane iyo ikoresha Gmail baguha gigabyte 15 ya kenze nizo baguha nyine urazikoresha ukaprodinga wenda kabacking up ugishaka byose mu WhatsApp ariko hari igihe ugira nyine izo gigabyte zigashira mbega nyine like zikamera nkaho zirangiye bikagusaba ko kugira ngo ubone izindi yindi backup nyine like indi kintu cyagufasha kuba wagira ute wakaprodinga ugura nyine ugura storage kuri Google ukagira amafaranga uzajya wishyura buri mwaka nyine like kugira ngo wagwe extra storage plito akenshi nyine ugasanga benshi birana barabangamira like umuntu nta amafaranga yifitiye ugiye kumuzana ibintu byo gukora storage mbega nyine ugasanga benshi birababangamiye nyakubwi iyo mpamvu rero nibwo naje gukora ubushakashatsi byimbitse ndacukumbura kugira ngo ndebe ko hari ubundi buryo nyine like wabona izindi data wakoreraho backup hanyuma nyine ukazikoresha mu icyo gihe kiri muri yubaka ushaka kuduceri wenda nyine like ibintu bikagenda neza mbikoraho ubushakashatsi naze kubona naje kubona abona iki naje kubona abona application bita Telabox iyi Telabox na application iguha nyine ububiko nabwo butari buto cyane ndetse ikaba yanagufasha kuba wakora backup kuri document zawe runaka nayo ikajya gukora neza nka Google nayo ikagu storage nayo barayigura niko like nayo hari indi storage ifite bivuze ngo ushobora kuba wakoresha Google then Google yakuzura ukabagaruka ukagoresha na ya Telabox yacu hanyuma nyine naho bakaguha indi storage ukaba wabika ibintu biri safe kandi ibintu bikagenda neza uburyo turibuze kuba twabikora rero nta kundi fata telefoni yawe wereke uburyo turibuze kuba twa kestara yo Telabox hanyuma wereke n'uburyo twayisetinga hanyuma ibintu bigende neza nka mama wararaye yanjye mwumva mu gikurikirana ndi Oliver Regra ninjye ugutegura ndetse nkana kugezaho ya kanze duhure mbereka uburyo ibintu bigenda hanyuma icyo kibazo nacyo tugikore ku munzira dukomeze tunaganire mba content buri munsi murabizi ko ari daily content njye mwumva ndi Oliver Regra nanone ugomba gukoraho subscribe ugakurikirana ibyo nkoraho buri munsi kugira ngo ubashe kuba wacikwa amakuru yariyo yose ibiganiro mbega nyine inyigisho zanjye za buri munsi yatubonane mbereka uburyo turi bubigenze okay uburyo uribuze kuba wabigenza rero uraza muri Play Store yawe n'ubundi murakwaza muri Play Store yawe ushake application bita Telabox Telabox kingi hano searchinge nimba utarayinstara uyinstaremo hanyuma nurangiza kuyinstaramo ukawenda kureme ibyo nene yashyizemo kugira ngo bibereke byose yamubibone byose nta hari bishyashya nyine sawa wenda tuvuge Telabox maze kuyinstaramo hanyuma nangiza uyifungure baraguha gigabyte hanyuma urahitamo continue email ya Google icyo ushaka reka dukomezanyemo n'iyi Google wenda Google kandiho indire
ndire gato sawa mfite mu yingiyi nesha iya ya mbere okay nureba neza akubwira automatic backup photo automatic video backup bitewe nyine bizanye bizajya bijyaho automatic bizajya bikora byikorera backup nta bintu byinshi ntacyo bituza hano kuri complete hanyuma nurangiza uze hangano kugura ntago dushaka turashaka iby'ubuntu hanyuma uze hano kuri skip ya skip ubu ngubu ubu wamaze kuba wagira ute wagiraho ubivuze ko amafoto yose wazajya ufotora ukanze hano witubona nyine ibintu byabaye recently mukaho kanya nyine ibyirimo ira uploading ariko urabona ngewe nibwo tukishyiramo ntacyo takiriho hano ukanze hano ugiye kureba ibirimo ibiri muri file zawe nyine wenda ushaka kwa uploading bitewe amafoto ushaka kwa uploading wenda like iyo ushaka kugira nyine ikintu ushyiraho wenda ukagiye gushaka kucyongeraho wenda ushobora kuba wakandaho akantu ko guteranya urumva ukaza no ku mafoto wenda tuvuge nk'iyi foto ya Diamond upload ukoreshe data hanyuma ubu ngubu tayari irimo ira uploading gutya ubu ndimo nayikorera nyine backup irimo irabi yerutera bya uploading mu mwanya barabinyereka byagezeho dore file uploaded kamaze kuba kageraho ubu ngubu file yange yamaze kuba girute yageraho dore ngiyi imaze kuba yageraho ya Diamond kabisa imaze kuba backup video ni izi ngizi upload riga nyine ibintu byose abihari icyo usabwa ukanda hano ugakora backup ishushaka kutazabura wakanda hangaha kabishyiraho cyangwa se ugakanda hangaha hanyuma ukagira take pictures got hanyuma ugaba wafata ni foto akukanya yakukanya nayo kabagira ute waya uploadinga byose n'ubushake bwawe shaka rwose byose urabikora yabikora n'ubushake bwawe n'icyo ushaka hanyuma ibyo bivuyeho ndakeka ari ibyo ngibyo nakubwira ku ingi terabayita terabox urabikora nk'uko mbikweretse hanyuma ugende wa uploading tayari ibintu biri very easy kanda like follow subscribe kugira ngo uzubashe kuba wakurikirana nyine ibiganiro byancisha buri munsi dore ko content zanjye ziba zinyuraho daily yanjye mwumva ndi Oliver Regra ninjye ugutegura ndetse nkanakugezaho izi content mubona like follow subscribe ntimuyibagirwe mwakabyara mwe dore nanjye mbaha ibintu by'ubwenge ya tubonane mu zindi content ya utibagirwe ko like subscribe.